Ry'inoha nyine. Jama. Yo jamaa. Jama, Umeze kabo. Ni samani none. Gutya nyine man, ndi Uri kwicatira mu giti. Ndi gucata man, ni baby hano. Ni shabu. Uri Kenya mu. Ni ke ai wi akajya kankubita ibitemaki. Nahira. Wala. Ubwo urabasha mwa. None ntabyo washoboraga. Ntabishobora ariko nyine ntese kiriya cyane we wagishoboye. Usibye ni imitema nkora kuri YouTube. Ushaka ute? Mayi. Naba ari kunyoherereza. Imitima ni furu. Sha. None se bigenze? Ndabigukumbuye. Ndabigukumbuye umva. Ahubwo nyine Ahubwo man, umwere. Akaruru nyine nje kukubaza. Yakase man. Ese byandi by'amamoso bimeze gutya? Amasomo. Njyewe nanasibiye. Mayi nka gusibira ko bitoroshye. Nasibye ko nyine ngiye mba nibera nta muturage ngo ndi kwishakira ababebe sha ijya kwiga ubundi bize ba Kagame. Ubundi ibyo by'ababebe nibyo bituma uba uwa nyuma. Sibyo mba nkubwiye. Ntuse nzabigenza gute? Nyine bivemo. Bivemo? Dore nk'ubu igihe wacatiye. Ese uri gucata ibiki? Hano kano kabebe ni keza. Ni uko utari wakabona. Ese kuba ari keza biravuze ngo umwanya wose ujye uwuga. Nubwo ari buri gihe da. Atari buri gihe ni buri ryari. Iyo twagiye iyo turi kurya ntabwo turi. Keretse iyo ndi kurya. Iyo utari kurya ubundi ni ibyo ngibyo uba urimo. Ni ibyo. Mayi. Aha ni rero. Azajya akora irore. Niko bimeze mani. Nimba byahatari kabisa. Kameramani ni nka nyagisa. Agafone ubu cyangwa Kameramani.